Blog Talk Radio. nongeye gusuhuza abakunzi ba radiyo iteme mu kiganiro kandi baha ikaze mu kiganiro cy'uyu mugoroba uyu munsi ndetse n'ibiganiro byose bya radiyo iteme. Turashimye Jean Paul, turi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa 11 umwaka w'ibihumbi 2021 ku batuye ku mugabane wa Amerika. Umunsi mukuru wa ba veterans cyangwa se aba veterans ba gisirikare byagombye kuba isomo ku banyarwanda. Nizere ko i Rwanda cyangwa se ingabo mu Rwanda badukurikira. Urebye uburyo ingabo cyangwa se abasirikare bagiye bagira uruhare mu bikorwa ibyo ari byo byose, byaba ari iby'intambara, byaba ari iby'amajyambere mu gihugu, yaba agera ku baturage atabageraho, ibyo n'ibindi, ariko baba involved, bakoreshwa imirimo y'ubwoko bwose, yaba ari ubwo butabazi bavuga hirya no hino ku isi. Ariko u Rwanda ni igihugu kimwe gifite za casualties cyangwa se inkomere nyinshi cyane zakomerekeye ku rugamba, haba ari izo kwa Habyarimana, haba ari izo mu Nkotanyi. Ariko uyu munsi nta na rimwe bashobora kugira umunsi nk'uyu nguyu, ahubwo babazana ku tugare baje kuberekana gusa ngo bifotoze ku itariki ya 4 Nyakanga. Ibi rero nibura byagombye kuba urugero cyangwa se byagombye kubabera isomo, nubwo ibyinshi tuba tubinenga, ariko ngiye gutanga inama nk'ingi y'ibyo yenda hari nayitanga. Bashaka kuyifata bakayifata, bakaba bashyiraho umunsi wo kugira ngo bizihize umunsi mukuru w'aba veterans. Ikibazo gihari ndakizi nuko bashobora kubikora, kuko baramutse babikoze bagomba no kuzajya bavuga icyo bakora n'amadisikuru aranga, avuga ati dore ibyo tumaze kubakorera
kwitanga kwanyu ntabwo gupfa ubusa, ariko kubera ko icyo badashobora kugikora n'uwo munsi ntawo bazigera bakora. Ntabwo uyu munsi nshaka no kuwutindaho na busa, ni uko gusa iyo ubonye ibintu nk'ibi ngibi, haba ku batuye ku mugabane wo mu Bufaransa nabo ndumva bagize uyu munsi wo kwizihiza ingabo, ndetse saha gusa nibaza ko abantu bose bafite uruhare mu ntambara z'isi bose bagiye bagira umunsi cyangwa se bakoze uyu munsi bawizihiza. N'abatabawizihije uyu munsi bafite ikindi gihe bawizihiza. Banyarwandakazi, reka noneho njye mu kibazo kitureba mu Rwanda. Birababaje, biragoye kuzajya muranza mvugana ubutabera bukora bute, ubucamanza mu Rwanda bukora bute. Cyuma Hassan Dieudonné, umunyamakuru w'ikinyamakuru ndetse akaba na nyiri ikinyamakuru Ishema TV, akaba yarigeze gufungwa mu gihe cya covid, bavuga yuko ngo yaviyoye amategeko ya covid, yatangaje inkuru zidafite isoko, yaviyoye ubunyamwuga bwe muri icyo gihe cya covid, arafungwa, arangije aza gufungurwa. Inkuru batatubwiye cyangwa ibyo batanditse nuko batatubwiye ko bamufunze kubera reportage yakoze kuri Kizito Mihigo n'urupfu rwa Kizito Mihigo, kuko ubundi nicyo yari afungiwe. Icyo nicyo kintu yari afungiwe. Yari afungiwe ibyo yakoze cyangwa se ibyo yavuze, no kuba yarabaye muri bake batinyutse bagakora reportage y'urupfu rwa Kizito Mihigo, akanavuga ko yamwitegereje cyangwa se ko yamubonye muri kasikete igihe bajyaga kumushyingura, bakavuga ko yari afite ibikomere, kandi murabizi ko verisiyo y'u Rwanda ari uko yari yariyahuje ishuka. Kuvuga rero ko ashobora kugira ibikomere mu buryo nk'ubwo yabivugaga bidikirivaga, ntabwo byajyanaga n'inkuru ya leta y'u Rwanda. Ntabwo icyo bashobora kukivuga ko aricyo bamujije, ariko nicyo bamufungiye cyangwa se nicyo bavuze nako bavuze ko bamufungiye inkuru yatangaje cyangwa se uburyo yitwaye mu gihe cya covid. Cyuma aza afungurwa nakwita ko ari iby'agateganyo cyangwa se sino gateganyo, ahubwo yarafunguwe, noneho leta irajurira, government aba ariyo ijurira icyo cyemezo cy'uko ufungurwa kubera ko basanze ibyaha bitamuhama. Nagira ngo ngaruke inyuma gatoya ku byo Immaculée yavuze, avuga yuko umucamanza afunguye Cyuma Hassan Dieudonné agomba kuba ari we ahubwo agombye gufungwa cyangwa se ngo kwegura. Uwo ni Marie Immaculée, umwe wa Transparency cyangwa se wa Transparency International, aho yavugaga ko Cyuma Hassan Dieudonné atagombaga gufungurwa. Reka twumvikane, Cyuma Hassan arafunguwe, umucamanza witwa ko yashingiye ku byo yarezwe, akavuga ati ndabona ibyaha bitamuhama cyangwa se ibirego bitamuhama. Hanyuma Kireo wa Transparency International akaba ari uvuga ko atemeranya n'icyemezo cy'umucamanza, ahubwo umucamanza yari akwiriye gufungwa. Ndagira ngo mwumve ubucuti bwa Immaculée na Kagame, cyangwa se mu bufatanye bwa Immaculée na Kagame, ko ariho imanza bene nk'izi ngizi bazidesida, ariho zicibwa.
hagati ya Kagame na Immaculée. Iyo wumva Kagame avuga ati jyewe nkurikira Immaculée kuri radio FM, umuperezida ntabwo ari coincidence ko yakurikiraga Immaculée kuri FM. Ni ibintu baba bapanze, abona uko ajya gucyurira abandi bantu. Ariko ndagira ngo mwumve Kagame ubwo yasabaga, yavugiraga ko Immaculée agomba kujya mu nama z'abayobozi. Uwo ni abantu muri Transparency International. Aravuga ati ndagira ngo mujye muhamagara. Ntabwo ari uko mutamuhamagara ngo aze kugira ngo ageze mu nama. Abanenga, kubanenga nta kundi ni uko kuvuga ngo abantu nk'aba opposition bavuga ati niwe uvuga ibintu bizima. Abacamanza bakumva ibintu nk'ibyo bamwe bakadagaza bagashya ubwoba. Ariko reka ne gutinda mwumve Kagame icyo yavuze ubwo yagiye kubwira abayobozi kuri Immaculée amushima cyangwa se avuga ko asobanura neza ibintu by'imyitwarire birimo na corruption. Harimo of course n'ibingibi byo kunenga abacamanza bakoze akazi cyangwa se bagerageza gukora kurwanya Immaculée. Ntabwo mu muhamagara hano ariko ntumutumira ngo azababwire uko mumeze. Ntawe uri hano ntubuzwe n'iki kumutumira? Ntabwo yaza buriye umuntu amutumiye Transparency International gusa ntabwo yaza. Hari n'uwamubajije se ngo ariko mu independence yawe y'ibyo ukora byakubuza kuza mwana muhamagara akaza akababwira uko mumeze cyangwa nicyo mubyangira kwaza. Uwo ni Kagame avuga kuri Immaculée. Reka noneho bumve koko Immaculée icyo bamushakira cyangwa se ubucuti afitanye na Kagame aho bushingiye. Umva icyuma giwe nigeze mutuka. Nabonye hari akavideo yashyizeho uri ahantu uri mu itabi. Ndamaze ko nari muzi wanjye se byamurebaga wiki. Kiwe cyuma namutuka. Yeso wamutuki. Icyo atitutse se ni icyo atitutse wamutuka ni jewe icyo yampoye ndibwira nuko navuze ko umucamanza wavuze ko ari umwere nawe akwiye kugira isoni. N'ubu ndabisubiramo, uriya mucamanza ateye n'isoni, yarakwiye no kwegura akajya kwishakira ikindi akora. Ibyemezo by'inkiko ko numva byibazaho cyane. Ndabyibazaho cyane kuko ubutabera ni twebwe bukorera nk'abaturage. Yego. Kandi harimo ibibazo pe, urumva by'imikorere ya bamwe mu bacamanza bifitiye ibibazo byabo mumbaza. Ntabwo rero nareka kubivugaho, sinzabireka na rimwe. Nacu urubanza mu buryo mbona budahwitse nzabivuga. Erega nsubire gatoya kuri iyi video, harimo ibintu byinshi by'amafuti ariko ntabwo ndibijyemo byose. Icya mbere, ntabwo ari we uri muri position yo kuza kuvuga ibyo yavuze, ibyo kuba ahagarariye Transparency International cyangwa se Transparency National cyangwa se Transparency iyo ari yo yose. Ntabwo agomba kuza kuvuga ko umucamanza wakoze akwiriye kugira isoni kubera ko ngo atahamije ibyaha Cyuma Hassan Dieudoné. Impamvu adakwiriye kubivuga nuko number 1 aribeshya. Icyo abeshya ngo ubutabera budukorera nk'abaturage. Ntabwo ubutabera bubereyeho gukorera abaturage. Sinitaye ku byo yenda yaba yashingiyeho cyangwa se ibyo yatekerezaga by'uko we ubutabera bukorera abaturage. Sinzi niba ari ubujiji, sinzi niba ari ukubigirengagiza nkana, yitiranya. Kandi ntabwo ari we wenyine gusa, na shebuja Kagame bitiranya ubutabera, inkiko kimwe n'ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha
bubereyeho nibwo burepresenta abaturage. Ubushinjacyaha kandi ari nayo guverinoma, aba bashinjacyaha yaba ari bavuga birumvikana ko bo bavuga ko baje kurengera inyungu za rubanda, bareze umuntu nka Cyuma Hassan n'abandi na ba Rusesabagina n'abandi mu nyungu za rubanda, mu nyungu z'abaturage b'u Rwanda. Ntabwo ubutabera, ubucamanza cyangwa se inkiko arizo zibereyeho, ntabwo zibereyeho kuvugira abaturage, ntabwo ari byo. Noneho bikakwereka aho bipfira mu Rwanda niba umuntu nk'uyu nguyu uhagarariye ikigo nka kiriya kiri important nka Transparency International ushobora kuvuga ijambo abantu bakariha agaciro, akumva ko umucamanza agomba kubanza kureba views cyangwa se interpretation y'abaturage icyo bavuge ku rubanza runaka rw'umuntu, agatekereza ko ariyo outcome akeneye ari uko majorite yavuze ibintu runaka. Ntabwo mvuze ko ntaho bihurira, ariko iriya mvugo ubwayo iri misleading, niyo iribeshya cyane, kandi ntabwo ari wenyine yifite. Birashoboka ko na Kagame ariko yifite, birashoboka ko n'abandi ba ministre, birashoboka ko nabo bacamanza nabo ariko bayitekereza. Ubutabera ntabwo buhagarariye abaturage, ubutabera buri hagati kugira ngo burengere buproteje inyungu za buri muntu wese uri muri urwo rubanza, z'abaturage, izuregwa, noneho bwo bugakora kiriya kintu cya balance. Ni nayo mpamvu akenshi ubona ko benshi mu kinyi y'ubutabera hariho cya kindi cy'igipimo kimeze nk'umunzani. Ntabwo ari coincidence, ntabwo ari twe twazanye icyo kintu, nubwo uretse ko na kera no mu Rwanda cyangwa se mu bakurambere nabo bagiraga ibyo bintu bimeze nk'imana. Icyo barengera ni inyungu za buri wese uri imbere yabwo, harimo n'uregwa n'abaremye. Noneho bakareba ko inyungu za Hassan Cyuma Dieudonné zitabangamiwe, bakareba ko n'uwazanye urubanza mu izina ry'abaturage koko nawe afite ishingiro, kubera ko uwo muntu bamureze bagira ngo bamwambure liberté ye, bamushyireho amapingu, bamuvane mu bandi. Ni ikintu gikomeye cyane. Noneho bakavuga bati okay, twebwe ko duhagarariye abaturage, tuvanye umuntu muri sosiyete nyarwanda kuko uyu muntu ni ikibazo muri sosiyete. Umucamanza akavuga ati ibi ntabwo bihagije kugira ngo umuntu avane cyangwa se acibwe muri sosiyete. Nicyo ubutabera ubundi bukwiriye kuba bubereyeho. Iyo umuntu agushyizeho amapingu aba agucishije bugufi, ariko niho ya presumption ya innocence izira. Ibi bintu kubisobanura si ukuvuga ko mu Rwanda hatari abantu babizi, bazi uko imanza zikora cyangwa ubutabera bukora n'akazi kabo. Inyungu za Hassan Dieudonné zigomba kuba protege mu rukiko kimwe n'iza leta. Ntabwo iza leta zihabwa uburemere bwinshi kuruta ubwa Hassan, ahubwo ahandi bakurikiza amategeko nyamategeko. Leta igira niyo igomba kuzana bya bindi wumva ngo ni ukwerekana ibimenyetso simusiga. Inaha aho baranakubwira ko wowe uregwa nta n'ubwo ukwiriye no kwerekana ikimenyetso na kimwe, ugushinja niwe ugomba kuzana ibimenyetso. Ushobora no kwicara ukicecekera gusa, bakavuga ati dore ibyo tumurega, akicecekera. Abumva urubanza, baca urubanza, bakavuga bati ibimenyetso ntabwo ari byo, ntibihagije, bijyanye n'icyaha. Ariko singiye kujya muri technicalities z'ibi bintu, kubera ko nzi ko Kigali ibi nta nubwo yanabyumva nta kintu azahindura. Ariko uriya musazi ngo ni Immaculée wihaye kuvuga kuri sije zose iz'imibereho y'abaturage, vie sociale y'abantu, akavuga kuri justice cyangwa se ku buryo ubutabera bukora, kubera ko yigize. Muramuzi ko ejo bundi yakishije umushoferi wishwe mu buryo butazwi, ariko ni umwe mu bantu badashyigikiye independent investigation, ntashyigikiye iperereza ryigenga ryo kumenya ko umushoferi we yapfuye. Yarabigiye no kuri televiziyo bivuga ko niko abaho, niyo survival, nibwo buryo babaho.
ndaza kugaruka kuri iyi ngingo mu kanya, ndetse na Pasteur Jean Claude Habimana araza kudufasha kugira icyo abivugaho. Ariko mbere y'uko nza kumuha ikaze, ndagira ngo ngaruke kuri uru rubanza rwa leta. Leta irajuriye, injuriye ku bintu bitari ukuvuga ngo uyu munyamakuru ni umuntu uri violent, ni umuntu ushobora kugirira nabi sosiyete nyarwanda. Ndashaka kuvuga kugenda akamara abantu, ngatwika amazu se, ashobora kuba ari umuntu w'umurwayi w'umusazi ushobora kujya hariya noneho abaturage bakamuri insécurité. Ibyo byose abaciye imanza barabizi, abajuriye nabo barabizi, bazi ko uyu muntu atari dangereux muri sosiyete nyarwanda. Mwambwira, mwansobanurira mute, sobanurira mute, mbabarire, mwansobanurira mute kumva leta ishobora kujya kujurira kuri iki kintu? Mumbabarire mambwira, uretse ibintu gihishe idashaka kutubwira. Barajuriye urubanza ruri hariya, ukuntu uriya rubanza ruri politike rwa Cyuma Hassan Diedone bagiye kurujurira. Murabizi ko nta byemezo iriya leta cyangwa se bariya bacamanza bajya bafata na rimwe, ntabwo na rimwe bajya bafata icyemezo bamaze kumva argument z'abantu. Nta na rimwe baravuga ngo tuzagaruka gusa mu mwanzuro igihe gikeneye. Well, genda yahawe icyo gihe yaburanaga ari hanze, ariko bamaze kubifata, ntabwo bateganyije n'umunsi wa sentencing. Baravuga bati bagiye kumuhiga, icyemezo cyasomwaga buzuye iwe, bagiye kumufata bamuhamije icyaha. We cyakora amakuru numva ko nuko atarahari, ariko umuloya we yarahari. Bahita bamuvana muri sosiyete nyarwanda ngo akwiriye kuba muri gereza. Cyuma mwaramubonye, mwaramwumvise ni umuntu si marayika, ariko ni umuntu. Musanga Cyuma mu bantu bose ari ukwiriye kuva muri sosiyete nyarwanda. Numwumva ukurikije ibigambo Kagame avuga, ugakurikiza ibintu bikorwa n'abo bategetsi bo muri leta, ugakurikiza ibintu mwumva cyangwa mubona ba Tom Ndahiro nabo bavuga, cyangwa n'aba ba Makire bavuga, cyangwa se n'aba bantu biyita ko ari inzego z'umutekano, musanga Cyuma ari we muntu ugomba kuva muri sosiyete, mukamushyira muri gereza. Ahantu naho hasa nk'aho ari urundi rupfu, byonyine kuhaba ni torture. Gereza zo mu Rwanda ntabwo ari kimwe n'iz'ahandi, ntabwo ari kujya kurangiza igihano ejo n'ejo bundi wumva ko ushobora gupfa. Ariko ikibazo si ukubera ko, ntabwo ntekereza ko ari ukuvuga ngo gereza ahantu hose zirahari, abakwiriye ibihano bajyayo. Ikibazo ni izi manza z'ubu bwoko zivana umuntu nka Hassan Diedone muri sosiyete bakamujyana muri gereza, bagasigara vrai criminel. Abakriminere nyabo bari hanze. Reka mbabwire, ndabizi icyo leta y'u Rwanda ibikorera, nuko bumva ko iyi criticism cyangwa se ibintu by'ibintu amaze iminsi atangaza batari ameziya yo kubyihanganira, yo kubitobera. Ndagira ngo numvise audio yaganiriye n'abantu bamwe kuri telefone, muze kumbabarira. Reka ndaza kugerageza ndebe ko nakora kumva ibirego bye kuri VOA, noneho tuze nayo kwibasangiza. Ariko mbere y'uko tuyijyaho, reka mwumve mu majwi ye, amajwi ateye agahinda Cyuma Hassan Diedone arimo atabaza bari ku muryango we. abo twariranwe murabeho, ubu ngubu ndabashimiye, nta kundi ubuzima bwanjye burarangiye, nta kundi basezeye. Imana y'amahoro izabamera umugisha. Ningira icyo mba ubu ngubu tuvugana, inzego z'umutekano zagose iwanjye
nk'uko mubibona mu mashusho. Ubu ngubu icyo bakurikije ubu ngubu bagiye kurimbura urugi. Reka nemere pfungure nsohoke banjyane, ariko amategeko abagomba kubahirizwa, nagombye kujyanwa muri gereza nk'uko umucamanza bitegetse. Ariko urabona ko nyine n'ibingibi abanyarwanda ndabakunda, inshuti z'u Rwanda ndazikunda, nkunda ubutegetsi bw'u Rwanda ndabukunda, ariko kuri uyu munsi bibaye ngombwa ko nitangira abanyarwanda navugiye. Niba turi mu gihugu cyubahiriza amategeko, kigenda ku isi hose, kikiyamira kikavuga ko igihugu abaturage bishimye, kikavuga ko igihugu cyateye imbere, amategeko ameze neza, aka kanya ntago bakagombye ku inzego z'umutekano zite zizi iwanjye mu rugo zikagota abantu bari turi kumwe baje kunsezera bakabafunga bakabamerera nabi bakaba baboshye. Niba turi mu gihugu kigendera ku mategeko bakagombye gutegeza kuko twamaze kujurira kuko amategeko abiteganya. Rero inzego z'umutekano zize gusa zibona ko igihugu nta butabera buhari, bakagombye kureka amategeko akubahirizwa. Niba umukuru w'igihugu ajya mu nama y'umuryango w'abibumbye akavuga ko u Rwanda ari igihugu kigendera ku mategeko, bishingiye ku mategeko y'u Rwanda n'amatangazo mpuzamahanga y'uburenganzira bwa muntu bagiye bashyira mu mukono, igihugu cy'u Rwanda cyagiye gishyiraho umukono mu bihe bitandukanye, bakagombye kureka bagatanga igihe koko aya mategeko ashyirwa mu bikorwa, umuntu akajurira, kandi iyo umuntu yajuriye agomba gukurikiranwa ari muri leta yari arimo nk'uko amategeko abiteganya. Rero ibi ngibi iyo bibaye bitabona ko ari ibintu bari baragambiriye n'urukiko, ubona ko n'urukiko rwaciye urubanza rubogamye kubera impamvu ya politiki mbi, wabona uburyo bagose urugo rwanjye ni ukunyica, nta kindi bintu bari baragambiriye. Ibintu byose bakwitwika. Niba turi mu gihugu kigendera ku mategeko rwose, ibintu abantu bahoze babivuga abanyapolitiki mu Rwanda ntugendera ku mategeko ndabibonye. Niba umucamanza afashe iminota 30 amaze gusoma icyemezo cy'umucamanza, inzego z'umutekano zigasiga zitera iwanjye n'imbunda, ntahantu nteze kujya, ni umuntu wubaha, ni umuntu wubaha rwose, bakagombye gukurikiza amategeko. Rero ibi bintu baba bakoze bikagaragaza ko u Rwanda ari igihugu kitagendera ku mategeko, kandi leta cyerekana ko n'umucamanza icyemezo yafashe gifashe ku mpamvu ya politiki. Ibintu ntabwo bikwiye, byamaganye abantu badukurikiye aho bari hose. Ntibumva ngo narapfuye, ntibazanga ko nishwe n'uburwayi sindwaye, ntibazanye ngo hari ikindi kintu cyanyishe, ahubwo nzaba nzize politiki mbi yo kuniga itangazamakuru badatanga ibintu bidasingiza leta bikihagaragara. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu nta muntu n'umwe wemerewe kuza aho iwawe, bamaze kuhagota. Bamaze kuhagota, ukibaza n'umucamanza afashe icyemezo, bakagombye kurindira ahantu ndetse kujya, bagombye gutegereza amategeko agashyirwa mu bikorwa. Ibi bintu bibaye rero, izi ni menace, bigaragaza ko n'umucamanza icyemezo yafashe yagifashe kuko impamvu za politiki. Mututabarize rwose umuryango w'abibumbye, Afurika yunze ubumwe, ahantu hose mututabarize. Ntabwo ibintu bibaho, ibintu ntabwo bibaho. Niba umucamanza afashe icyemezo, amategeko aba ko umuntu agomba guhita ajurira. Ibi byarabaye kuri Isaac Munyakazi, nawe yarajuriye akurikiranwa ari hanze. Ibi rero inzego z'umutekano ziganda bitari kwereka feburete y'ubutegetsi bwa FPR Inkotanyi, nakitwa nagira nte, nta kindi nzize nziza akarengane, nzize kuvugira abanyarwanda nabo bazaharanira ishema ryabo. Niba babona ibintu byose bitari ku murongo, ntabwo byagombye kugenda gutya. Sawa, reka tugerageze turebe, dukore uko dushoboye. Iri jwi ndifuza rero bwanyu mu cyiciro cy'imyenda twa 2021 ibyo mbonye iwanjye mu rugo binyereka ko umucamanza icyemezo yafashe kuko impamvu za politiki ntacyari kirimo. Dore imodoka zari kuziraguka ziragenda, abapolisi bose bagoze urugo n'imbunda. Nta buryo mwazifotora? Twazifotoye. Sawa, reka tugerageze. Wabashe guhamagara? Alo? Twari tumaze kujurira, metero wanjye bamaze kujurira. Sawa, reka turi. kuko namaze kubasezerana rero, reka twumve bimwe mu byo Cyuma Hassan Dieudonné aregwa ndamugaruka mu Mukanda. Amakuru y'ibiyaga bigari tuyahere mu Rwanda. Urukiko rukuru rwahamije Niyonsenga Dieudonné uzwi nka Cyuma Hassan ibyaha bine birimo icyo gusagarira inzego z'umutekano. Rwamukatiye igihano cyo gufungwa imyaka 7 no gutanga ihazabu y'amafaranga miliyoni 5. Mugenzi wacu Eric Bagira ubusa yakurikiranye isomwa ry'urubanza. Eric, ubu tuvugana urugo rwanjye inzego z'umutekano za rwose nyuma y'iminota
nk'itatu ishize umucamanza afashe icyemezo polisi ribe urugo abantu bose abantu turi kumwe bose baba bose nagira ngo umuntu abarize rwose basanze ndi mu nzu ndi kuzinga ibintu kuko niteguraga kujya kuba nafungwa nari ngiteguye. Ku murongo wa telefone n'ijwi ritabaza umunyamakuru Niyonsenga Dieudonné wakunze kwita Cyuma Hasani yabwiraga ijwi rya Amerika ko yarasumbirijwe n'inzego z'umutekano. Ni nyuma y'icyemezo cy'urukiko gitegeka ko ahita afatwa agafungwa kubera ibyaha yahamijwe. N'urubanza umucamanza yafasheho icyemezo uregwa atari mu rukiko. Mu cyumba cy'urukiko hagaragaraga umushoferi w'umutwara mu kazi n'abandi bakunze kubafatanya mu kazi, itangazamakuru n'abandi bari baje kumva icyemezo cy'urukiko. Umucamanza mu rukiko rukuru yabanje kwibutsa ko umunyamakuru Niyonsenga na Fidel Kuradusenge bareganwa bari bagizwe abere ku rwego rwa mbere ku byaha byose baregwa. Mu byo yasuzumye harimo kumenya niba umuyoboro wa YouTube Ishema TV acishaho amakuru nk'umunyamakuru utari wanditse mu buryo bwemewe n'amategeko n'ikigo cy'igihugu cy'iterambere RDB. Urukiko rukuru narwo rwemeza ko koko Ishema TV yari yanditswe mu buryo bwemewe n'amategeko kandi ko hari n'ibihamya. Gusa umucamanza avuga ko abakorera Ishema TV nk'abanyamakuru b'umwuga bo babyiyitirira ashingiye ku mategeko agenga umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda n'amategeko agenga urwego rw'abanyamakuru bigenzura. Umucamanza yavuze ko umunyamakuru Niyonsenga yakoze amakarita y'itangazamakuru atabifitiye ububasha. Aravuga ko yagombye kuba yaraganye urwego rw'abanyamakuru bigenzura bakamuha ibyangombwa bimwemerera gukora itangazamakuru mu buryo bwa kimwuga, kuko mu cyemezo cy'umucamanza avuga ko ushyira ibintu kuri internet wese abyemerewe ariko atiyise umunyamakuru w'umwuga. Urukiko rwavuze ko kuba Niyonsenga yaratanze amakarita yanditseho Ishema TV yarahawe uburenganzira n'ikigo RDB bitari ikibazo ahubwo ko we yabise abanyamakuru. Yavuze kandi ko bw'abanyerondo bo mu murenge wa Gisozi ari naho yabaga icyo gihe mu kwezi kwa 4 2020 bamufataga mu gihe cyo kubahiriza amabwiriza ya COVID-19 yabatutse babangamira mu kazi. Umucamanza yamuhamije ibyaha bine: icyaha cyo gukora no gukoresha impapuro mpimbano, kwiyitira umwuga w'itangazamakuru, gukoza isoni inzego z'umutekano n'icyaha cyo gutambamira imirimo yategetswe. Mu cyemezo cy'umucamanza mu rukiko rukuru ntiyagiye kuri y'icyifuzo cy'ubushinjacyaha bwamusabiraga gufungwa imyaka 8 n'ihazabu ya miliyoni 5 z'amafaranga, bukifuza ko nyuma yo kumuhamya ibyaha yahita afatwa agafungwa kuko ibyaha umurega nyuma yo gufungurwa yakomeje kubikora kandi bifite uburemere kuri rubanda. Umucamanza yavuze ko ibyaha umunyamakuru Niyonsenga yakoze bigize impurirane mbonezabyaha kandi ko nyuma yo gufungurwa atabihagaritse. Yamukatiye gufungwa imyaka 7 muri gereza n'ihazabu ya miliyoni 5 z'amafaranga kandi ategeka ko ahita afatwa agafunga urubanza rukimara gusomwa. Mugenzi we Kuradusenge we yagize umweru urukiko rwavuze ko byose byagizwemo uruhare n'umunyamakuru Niyonsenga Dieudonné kandi ko nta bimenyetso by'ubushinjacyaha kuri Komeza Usenge. Ku murongo wa telefone mbere y'uko atabwa muri yombi umunyamakuru Niyonsenga yabwiye ijwi rya Amerika ko atanyuzwe n'icyemezo cy'umucamanza. Mu by'ukuri icyemezo cy'urukiko ntabwo nyishimiye mu buryo bugaragara kandi bwagaragarira buri wese, kuko ntabwo wenda nageze mu rukiko ariko bambwiye ko bampamije ibyaha bine kandi ndegwa ubujurire byari ibyaha 3. Kwibaza impamvu rero babigize bine, ubwo ibyo bindi sinzi aho byavuye mu by'ukuri kuko ntabwo gikurikije amategeko kandi nta nubwo urukiko rwashingiye ku bimenyetso twatanze. Ubwo umunyamakuru Niyonsenga we arasangana amagingo y'ibyemezo biri kumufatirwa bigamije kumubuza ubwisanzure bw'itangazamakuru. No kuva kera na kare nafunzwe nta cyaha nakoze, umucamanza wa mbere yari yabyemeje ko nta cyaha nakoze, ahubwo byari byakozwe mu mugambi wo kuncecekesha ubwo idakomeza gukora inkuru dukora tuvuga zikakaye ziba zigaragaza ibitagenda neza byakozwe n'ubutegetsi cyangwa se bari mu nzego z'ubutegetsi. Bari bazi ko nzacika intege, babona sincika intege, bari mu buryo kuncecekesha, babonye nacecekere nk'uko babishakaga, bakoresheje inzira zabo n'ubushobozi bwabo ko nafungwa kugira ngo nyine uwo mugambi wabo kuncecekeshejwe mu bikorwa. Ndabansize icyuho gikomeye mu itangazamakuru kuko ninjye munyamakuru umwe rukumbi wari usigaye mu Rwanda nkora inkuru zitagenda. No ku munyamakuru bimazemo igihe Bwana John Williams Intwari umuyobozi w'ikinyamakuru ireme-news.net na Pax TV akavuga ko icyemezo cy'umucamanza kirushaho gukandamiza ubwisanzure bw'itangazamakuru. Ni icyemezo kibabaje, ni intambwe ikomeye yo gusubira inyuma ku bwisanzure bw'itangazamakuru mu Rwanda, ni intambwe ikomeye yo kubuza n'abandi kumva ko babasha gukora, kuvugira rubanda, kuvuga ibitagenda. Ibyo byahindutse icyaha. Ndahamya sinshidikanya ko iyo abadakora inkuru z'ubuvugizi abandi batisukira ntabwo icyemezo cy'urukiko kiba kibaye kigenze gitya. Niyo afungurwa akagenda akajya mu murongo wa wundi bise the media we want, itangazamakuru twifuza, rya rindi rishima risiga risigiriza,
n'ubu bujurire ntibuba bwarabayeho. umunyamategeko Gatera Gashabana wunganira umunyamakuru Niyonsenga yabwiye Ijwi ry'Amerika ko atarabasha kubona kopi ikubiyeho icyemezo cy'urukiko kugira ngo abashe kuba yagira icyo ayitangazaho, gusa yemera Ijwi ry'Amerika ko bazahita bajurira iki cyemezo. Umunyamakuru Niyonsenga Dieudonné bakunze kwita Cyuma Hasani yafunzwe bwa mbere mu kwezi kwa 2020 ariko nyuma y'umwaka aza gufungurwa agizwe umwere ku rwego rwa mbere. Niyonsenga kugeza ubu yiyongereye ku bandi banyamakuru 4 bafunzwe bavuga ko bazira umwuga w'itangazamakuru, barimo abanyamakuru 3 ba Iwacu TV bamaze imyaka 3 bataraburana ndetse na bwana Theoneste Nsengimana wa Umubavu TV uherutse gufungwa. Bagira ubusa Ijwi ry'Amerika i Kigali. televiziyo rero rakoze cyane kuri iyi summary cyangwa se iyi reportage y'incamake. Bamwe Cyuma Hasani avuga ati ibirego noneho byariyongereye byavuye ntituhazi, ariko turahazi icyo bashaka ni ukuvuga ngo niba hari ibindi bishobora gutuma bayexonere dushyiremo ibindi bishobora gutuma afatwa ataducika. Ntabwo natinda ku ibintu by'ubucamanza mu Rwanda, birababaje cyane, nta nubwo ari nabyo gusa, ntabwo nkeneye gutinda kuri ibi. Hari ikintu mutazi, FPR ubwayo ibyayo mwarabyiyumviye ejo bundi. Mfite akawodiyo nshaka kugira ngo nze, reka mbere yo kuza kugashyiraho, ni Tito Rutarema aravuga ko Rwigema ariwe muntu washoboraga wenyine muri RPF, wenyine mu bantu batangiye mu bakoranaga washobora kubahuza cyangwa se gutuma babana bataryana bagakora ibintu bizima. Ndaza kukagarukaho mu kanya maze kunyura mu zindi nkuru, mu ncamake y'izindi nkuru. Hari inkuru muri Congo wayinyoherereje umukunzi wa Radio Iteme, yambwiye ati abandi bana avuga ko Congo yavuze ko ibujanye kiriya kintu cyo ngo bari barashyizeho ikintu cyo kuvuga ko indirimbo zinenga umutegetsi zidacurangwa muri Congo. Hanyuma ababikuyeho ntabwo ari inkiko, mwumve diferanse. Ntabwo ari uko abantu bagiye kurega, ahubwo abategetsi ubwabo nibo babyivaniyeho. Abayobozi baravuga bati indirimbo zinenga Tshisekedi cyangwa umutegetsi wari wese zigomba kujya zicurangwa keretse igihe zinyuranyije n'amategeko. Très important, ni ibintu byangombwa cyane kumva ko bitigeze bijya kuregerwa ngo ubutabera aribwo buvuga ko izo ndirimbo zicurangwa. Nubwo icyo gihe bishobora kubaho bigamije byerekana ko ubutabera bwigenga bushobora kunyuranya n'icyifuzo cy'ubutegetsi, ariko ho noneho n'ubutegetsi ubwabwo bwonyine burinenga bukavuga ati no, izi ndirimbo ntabwo zikwiriye kubuzwa gucuranga. Muri conclusion niho nshaka kubasomera umuvugizi wa guverinoma Kimuyaya yavuze kuri Twitter ko iryo tegeko ritaturutse muri guverinoma, yongeraho ko umuturage wese afite uburenganzira bwo gutanga ibitekerezo bye mu gihe bitanyuranyije n'amategeko. Donc ni ibintu biba byarakozwe n'abantu bamwe b'abamotsi, abariya dufite ba Kabarebe b'Abamporiki n'abandi nk'abo ngabo n'abo bacamanza nk'aba ngaba mwumvise, ariko bakagera bakavuga bati no, ababikoze yes yenda bakoresheje nka ziriya za minisiteri cyangwa se ububasha bafite, ariko baravuga bati no, ntabwo bikwiriye. Bahita bavuga ko zizatangira gucuranga. Ubu rero indirimbo imwe muri zo ni yitwa ngo niki tutakoze, inenga Tshisekedi, iyo ngiyo yo iratangira kubivugaho. Ndumva hari abanyandikira bambwira ngo ndavuga buhoro, muze kumbwira niba byiyongereye. Sinzi aho byatangiriye, mumbabarire cyane, reka ndebe ko hari ibyuma nshobora gukosora mu gihe ntibitunganya, ubwo muraza kumbwira niba byahindutse. Indirimbo ziratangiye gucuranga, ariko cyanshimishije ni ukumva ko leta ubwayo ivuga ati no, ntabwo ari twe twabishyizeho.
abavuga ko mvuga buhoro bavuga ko babeshya baranyumva neza cyane. Urakoze. Nongere mbashimire rero, ubwo cyakora turagerageza ahangaha muri studio kureba ko ibyuma twabitunganya, ariko kugeza ubu ndumva ko ikibazo kiri bamurikiye, yenda by'umwihariko uwanyandikiye avuga ko atanyumva, urebe ku ruhande rwawe niba atariho bipfira. Urakoze cyane. Hanyuma nangaruke kuri iyi Kongo. Ntabwo ndabizi neza, ntabwo ari igitangaza. Muri Kongo ntabwo wabigereranya ku bwisanzure no mu Rwanda, ariko nibura reka twe kujya i Burayi. Kagame na FPR mwe kujya i Burayi, mwe kujya muri European Union, muhere muhere Bugande, ubwo ni nk'igitego, muhere muri Kongo, yende muzajya i Burayi nyuma. Ko ubwisanzure na hamwe mutekereza ko hataraba ubwisanzure busesuye, ariko hari at least some type of freedom cyangwa se ubwisanzure abaturage kugira ngo nibure bagira agahenge ko kubaho. Mu Rwanda birababaje cyane kumva umuntu ashobora kuvuga ngo leta y'u Rwanda ntabwo iriho itanga imfashanyo mu gihe cya COVID, irabaha ingemeri, irabaha ubusa. Ibyo bakavuga ko ari uko biyo binyuranyije n'umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda. Kuvuga uti nagiye gushyingura ahantu mbona umuntu afite ibikomere, ese uvuze uti yenda n'ibikomere byo kubera ko yari yahuye hanyuma yenda yarwanaga no gusevinga ubuzima bwe, kuki leta idashobora gushaka defense y'ibyo bikomere aho kugira ngo ize guhita ahubwo ivuga ngo wowe wavuze ko hari ibikomere, ubwo noneho tugomba kugufunga. Ni ukuvuga ko leta ubwayo iba yirega icyaha. Ni ukuvuga ko abavuga ko afite ibikomere bihari kandi ibyo bikomere bitari justifiye, budashobora kubijustifira, nicyo bisobanura. Ariko singiye gusubira mu mizi y'uru rubanza. Cyuma Hassan Diedone birababaje, yakoraga inkuru koko, yageraga mu giturage, yari umuntu utagira ubwoba, umunyamakuru utagira ubwoba, kandi nanjye nemeranya nawe ko nta kindi fungwa rye rigamije kumucecekesha. Bikwereka fragilité iri muri RPF. Nahoze ndeba inkuru za RPF, ndabivuga kenshi nkavuga nti iyi ngoma ya Rwabujindiri nta kabuza kugenda izagenda, kandi izagenda yanzwe nabi cyane. Nahoze ndeba abanyamahoteli mu Rwanda banditse bavuga ngo bongeye baza yuko leta yabafasha bongera kubameneramo kugira ngo bashobore gukora, ngo bari barashyize ikigega cyo kugira ngo gifashe amahoteli, ariko n'ubu ntabwo biracamo, nta nubwo bizacamo, nta nubwo ari n'amahoteli gusa. None se ko bafite Visit Rwanda, bakaba bafite za Kinigi hehe, bakaba bavuga ko ubukerarugendo bwinjiza miliyari na za miliyari, ayo abakerarugendo bazana amashitingi, babahe bajya he, barara mu mahema, barara mu modoka, barara se mu ndaki, barara he? Niki gituma umusaruro utinjira mu gihugu? Kubera ko FPR ibohereza mu mahoteli yabo. Niba iriya mibare yenda twayemeretse ko ari amatekinika menshi cyane, babohereza amahoteli yabo, babohereza muri bimwe bya FPR cyangwa se bya Kagame. Abaturage rero bazakomeza gukena igihe cyose, n'abacuruzi bigenga bazakomeza gukena igihe cyose, ko amasoko yose ari muri FPR. Ntabwo ari ko ubukungu bwiyongera. Noneho mwongereho ikibazo cya Uganda, aho yabafungiye kariya ka serumu, nta byo kurya biturutse ku mupaka wa Uganda.
nta byo kunywa biturutse umupaka wa Uganda, nta bucuruzi nta buhahirane buhari hagati ya Uganda n'u Rwanda. Murabizi ko Kagitumba, za Gisoro, Gatuna, ahantu hacishaga ibiribwa cyangwa se ubucuruzi ubucuruzi bufasha mu mibereho ya buri munsi y'abaturage, ibyo byarahagaze. Ubukene buri mu Rwanda harakurikiraho nubwo ihari n'uyu munsi inzara, by'ubwabyo byonyine ni igipimo cyerekana pere ihagaze mu baturage. Biriya byose mubona byo kugenda bihinda mu bantu nuko batinya ko bavuga ibitagenda, kuko birahari byinshi cyane ibizo babifitiye. Reka ne kwiziba amagambo, mfite Pasiteri Jean Claude Habimana kuri intervention yakoze, ariko mbere y'uko mushyiraho nayo maze kubasezeranira ko ahangaha hari audio ya Tito Rutaremara avuga uburyo Rwigema yari umuntu ukundwa n'abantu, umuntu ushobora kubashyira hamwe, ari we wenyine bashobora kubakura mu bibazo bari bafite. Ubu ntawe ugihari rero. N'ubu aho kugira ngo yenda bavuge bati yadusigiye iriherage, Kagame we yafashe umurongo wo kujya yirirwa ahubwo ajya gucyurira no kwirirwa harasinga umuryango we. Uyu munsi mwaramubonye, ntabwo mbigarukaho, nabikoze ikiganiro kirambuye bihagije, ariko tipiko Kagame musanzwe muzi, mwaramubonye ntajya ahinduka. Mu gihe twavugaga tuti Yesu ubwo abaye sogokuru, ubwo abaye babu, yenda azagira ikintu cyo kumva ko agomba kugira impuhwe abana. Ntabwo ariko bigenda. Yageze imbere ya Teta, aho kugira ngo amurage ibyiza mu bukwe bwe, ari haramuraga urwango, uretse ko rutazamufata kuko ntabwo ari umubyeyi we. Agenda hariya mwuka inabi cyangwa se akora amahano marorerwa mu bukwe bw'abana. Kuba sogokuru kwa Kagame ntacyo kumariye abanyarwanda. Ashaje uko yabyirutse. Bigasobanura ariko byinshi cyane kuri RPF, kuko kuri barakuzi bavuga yuko nta cyarabamariye, nk'uko Tito Rutaremara bavuga muri audio mugiye kuva mu kanya. Kagame mu bintu byose ahagiye iyo yishe umuntu aba victim, ibintu bitagenda neza akaba victim, ubukwe bw'umwana abayemo victim. Niwe mu victime mu bintu byose. Niki Esther itabona? Niki bariya abasirikari batabona? Bavuge bati tugushije ishyano. Uyu muntu uvuga ibintu nk'ibi ngibi mu bukwe bw'umwana, naramusubiyemo inshuro nyinshi. Mu bukwe bw'umwana ariko butari umwana yenda w'umunyamahanga, butari umwana wundi muntu wese utari muri FPR cyangwa utarayikuriyemo, umwana wa Rwigema wumvise Kagame avugiyemo amagambo nk'ariya. Umuntu wese wari wicaye hariya akwiye kwifata ku muntu akagira ubwoba. Ahubwo twasanze bamwe bavuga bati reka dukize amagara yacu tujye dukoma mu mashyi, bataza kwandika hariya bakavuga bati tutakomye amashyi, kanaka ntiyakomaga amashyi, kanaka ntiyishimiye kubaho kwawe, ariko mukaba mutekereza ko ejo n'ejo bundi umunsi yaje mwicaye aho ngaho nk'uko mukanuye amaso aho ngaho, mwubitse umutwe akabwira bariya basirikare ati mubamijire mu rusasu hari, kuko ubusazi nabonye Kagame afite nicyo kizakurikiraho. Nicyo kizakurikira. Dore Kazura ndakubwira nawe Mubaraka muganga, ndakubwira nawe wirirwa Gasana, ndetse ndakora wazatuma n'abandi umeze nkawe. Nta kindi kizakurikira. Uriya muntu yarabiyeretse, nta kintu ataberetse ko ari umusazi wavanyeho w'amaribije. Niba umuntu ashobora gukora ibintu nka biriya, reka nongere mbigarukeho, niba umuntu ashobora gukora ibintu nka biriya mu bukwe bw'umwana abyaye, yagombye guproteza umwana wa Rwigema, akavuga amagambo nk'ari, sinibaza ko ahari we afite mu mutwe hagikora. Ntabwo nshaka kumvikana nka ya mvugo y'ubwonko bwashiririye cyangwa ibindi, oya ntabwo ari ibyo mvuga.
ndabizi narabivuze kenshi narabisubiyemo no mu bindi biganiro. Kagame ntagira forum, ntagira platform avugiramo ibi n'aho atavugira ibindi. Aho agiye hose yumva ko ashobora kuvugira ibyo ari byose, mu bukwe, mu rusengero n'iki. Nabivuze igihe yamara guhitana Karegeya ukuntu yagiye mu banyedini nabo bagakora nka biriya, ariko twari tuzi ko bitaragera mu bana b'urubyiruko rw'u Rwanda ko ashobora kujyaho n'akajya kubasukamo buriya burozi. Uretse ko yari yarabikoze cyagiye ababwira ngo bagomba kujya ngo basaba imbabazi mu mazina y'ababyeyi, ariko ntabwo bigeze hariya. Uburakari yari afite, umushiha yari afite, kwita imitima yari afite, byongera aba victime nk'uko bisanzwe. Kagame arongera aba mu victime. Ariko nashimye Tito Rutaremara uvuga uti nta wundi wadushoboraga iyo twabaga twaryanye cyangwa dufite ibibazo, niwe wenyine abidukuragamo. Nibyo yavugaga, ibyo uvuga Tito turabibona, reka mumwumve mu magambo ye. Tubasanga azi guhuza abantu, kubashyira hamwe, ukabona akunzwe n'abantu benshi. Neka nongere mbibutse ko aha ni kuri documentaire ya Rwigema Fred Rutaremara amuvugaho ibibi, avuga uko yari ameze. Tubasanga azi guhuza abantu, kubashyira hamwe, ukabona akunzwe n'abantu benshi, cyane cyane akunzwe n'abasirikare kandi bamwizeye. Cyane kimwe kwibasanga baha icyizere w'umuri iruhande, akumva yuko ari iruhande rw'umuntu ushoboye, aho yamubwira ati jya ngaha akabona yahajya ari ntacyo yikanga. Icyo nta wundi muntu wari ugifite n'uwo twari turi hamwe bose. Ikindi wasangaga afite ni uko mu ngorane twagiraga yamenyaga kuzidukuramo. Nzi ko twanagize nk'ebyiri nini mu muryango, ariko niwe washoboye kuzidukuramo. Hari izo twagize muri executive committee y'umuryango. Nta wundi washoboraga kuzidukuramo, nta wundi washobora kutuvanamo, wadukura mu bibazo twagize ingorane mu muryango ebyiri zikomeye cyane. Ntabwo ari zo zonyine gusa avuga, aravuga n'izindi, ariko aravuga ko mu bantu bose bari kumwe nabo nta muntu washoboraga kubakura muri izo ngorane, only Rwigema. Ariko ubwo simvuga ko ntabwo nibaza ko ari byo Tito Rutaremara ashobora kuvuga uyu munsi, ariko yabivuze n'ubundi mu minsi, ntabwo ari kera cyane, ni nyuma, ni mu gihe cya nyuma FPR iri ku butegetsi, kuko arabizi ibyo avuga ko ari ukuri, ko ibihari ubu ngubu ntabwo mu bategetsi cyangwa se mu bayobozi bari muri FPR ubu ntabwo bafite calibre ya Rwigema. Ariko ntabwo ashobora kugira ubugabo bwo kubivuga kubera ko nawe yagize ubwoba, akeneye kubohorwa. Ibyo yavuga kiriya gihe byarahinduye. Nagira gusa ngo byumvikane ko ibyo Kagame aba ashaka gukora ibintu byo kwibagiza FPR amateka y'abandi bantu bose babigizemo uruhare, ariko hari aya mateka ya Rwigema bizamugora kugira ngo ayahindure. Bizamugora cyane, bigaragara ko nawe yananiwe kwiyakira, ariyo mpamvu avuga amagambo nk'ayo. Ariko hageze harababaje cyane. Mureke rero twumve Pastor Habimana wagize nawe intervention kuri ibi bintu bya Cyuma Hassan Dieudonné, kuko niyo nkuru nyine y'umunsi, inkuru nyamukuru kuri uyu munsi. Hari mumbabarire gato, pasiteri nanamubajije kugira ngo atubwire kuri reaction ye kuri iyo mumbabarire gatoya, naho ntunganye ibyuma byanjye, rero ndagerageza gushaka kugira ngo iyo audio nitunganye nako nibumvishe, kuko ni intervention yakoze tuganira kare, namusabye kugira ngo
agire icyo avuga kuri ibi bintu bya Cyuma Hassan Dieudonné ndetse n'aya magambo ya Tito Rutaremara. Reka tumwumve. Bwana Jean Paul ndakuramukije, amahoro y'Imana abane nawe. Reka nsuhuze kandi n'abakunzi b'ikiganiro, abakunzi ba radiyo Iteme, n'abanyarwanda bari mu Rwanda n'abari hanze, mwese ndabaramukije, amahoro y'Imana abane namwe. Bwana Jean Paul, nk'uko umbwiye cyangwa se umbajije kugira icyo navuga kuri audio ya Cyuma Hassan cyangwa amagambo ya Cyuma Hassan kwifungwa rye ry'uyu munsi, biragoye kugira icyo umuntu abivugaho, biranababaje mu gihe nk'iki, nk'umuntu uzi abanyarwanda akaga barimo, azi politike y'u Rwanda yigeze na FPR, nk'umuntu uzi uko Kagame ayoboye kiriya gihugu. Ni ibintu bigoye kugira icyo umuntu avugaho, ariko reka mvuge wenda ibintu bibiri. Icya mbere ni ukwihanganisha Cyuma Hassan Dieudonné, no kwihanganisha umuryango we, abamukomokaho cyangwa se navuga ngo abavukamo nk'umuryango, ndetse n'abafitanye amasano. Bari mu kaga gakomeye cyane, ikimenyetso gikomeye kandi ni akababaro gakomeye. Nkihanganisha kandi n'abanyarwanda bose yavugishaga, abo yavugiraga, yakoreraga ubuvugizi, yakojeje iriya channel ya Ishema TV. Yagize umumaro ukomeye mu kuvugira abarengana, kugaragaza ibibazo biri mu gihugu. Cyuma Hassan arafunzwe mu buryo bwo gucecekeshwa, kutongera kugira ibyo agaragaza. Mbona ko FPR yo na Kagame bafite umurongo bagenderaho, bafite uko biyemeje kuyobora, gutegeka igihugu, ariko ntago bakeburwa. Hassan rero yabayeho yibwira ko itangazamakuru rishobora gufasha na FPR ubwayo kureba ko hari ibitagenda neza bikaba byakosorwa mu rwego rwo kubaka igihugu. Nk'umusore w'urubyiruko wari ugiye ufite imbaraga zo kumva ko yatanga umusanzu, akoresha umwuga we, akoresha itangazamakuru nk'akazi, nibyo koko kamutunze, ariko mu rwego rw'umusanzu wo kubaka u Rwanda. Ibyo rero FPR ntabwo ari byo yabonyemo. FPR urabizi ko yivuze ko hari ibitagenda, iyo werekanye ko hari ikitagenda, iyo werekanye ko hari ikibazo, aho kwihutira kuba bavuga bati tujye kugikosora, wenda hari ibigaragaye tutari twarabonye cyangwa turebe n'impamvu zabyo, bihutira guhita bavuga bati uwo ni umwanzi, ni opozisiyo, akorana n'imitwe y'iterabwoba, abo ntibadukunda, ntibadushakira ibyiza, barahindanya isura, ibintu nk'ibyo mwese muzi. Cyuma Hassan rero yabayeho muri kiriya gihe yibwira ko ari umusanzu kandi wenda bizagira n'icyo bifasha FPR kuko niyo iri ku butegetsi, ariko siko bimeze. Bigaragara neza ko FPR noneho yo imuhamirije ko itabwirwa, itumva. Ni ukuvuga ngo ibi bintu FPR irimo gukora ni nko kubwira abanyarwanda twese, kaduha message ivuga ngo ibyo mwibwira ko dushobora kuba twibeshya cyangwa se byaducitse cyangwa se tutabibona, ntabwo ariko bimeze, ahubwo ibibaho byose bikorwa nkana. Nimba ari inzego za leta zarenganyije abaturage, bikorwa bigambiriwe. Nimba hari akarengane kari mu baturage basenyerwa, cyangwa se bakeneshwa, cyangwa se batotezwa, cyangwa badahabwa n'ubwo butabera, cyangwa batanavurwa, murabizi ko no mu biganiro agiye akora hagiye hagaragaramo n'abantu babuze kirengera kivurira
cyangwa bavuwe nabi bagateranwa n'inzego z'ubuzima. Nuvuga ngo ikiriho cyose hariya cyaba kitagenda neza kiba cyaragambiriwe. Niyo message mbona ivuyemo, kandi Cyuma Hassan we yarabizi ko ari mu kibazo batamwishimiye, ndavuga ubutegetsi butamwishimiye kubera inkuru akora, ariko we yarafashe umurongo wo gukoresha itangazamakuru arengera cyangwa se avugira abanyarwanda. Yahaye ijambo abanyarwanda bakeneye, abakire, abakomeye n'aboroheje birumvikana. Yahaye ijambo abahutu, ahaye ijambo abatutsi, ahaye ijambo abarenganyijwe na FPR, hari n'abarenganyijwe n'abantu ku giti cyabo, barenganyijwe n'inzego z'ubutegetsi. Inzego zose yakozemo atarobanuye, kugeza ubwo yakoze n'inkuru z'abagore bagiye bagira ingorane n'akarengane barenganywa n'abasirikare. Ndavuga abagore b'abasirikare, noneho bakabura n'ubutabera kubera ko abo basirikare babaga bakomeye. Izo ni ingero zimwe na zimwe ziri mu gihugu z'ubuzima bwa rusange tubayeho mu Rwanda, ariko mu ngero zifatika, kuko yari umunyamakuru w'umwuga, ntabwo yatangazaga ibihuha. Ibintu byose byabaga bifite gihamya, ni inkuru yatangazaga ahawe n'abaturage, kandi abaturage bivugiye, atari n'ibyo noneho avuga ngo yagiye byari mu gifaransa bavuga ngo yakoze reportage, ngo bavuge ngo hari amagambo yashyizemo nayo yakuyemo. Oya, ni inkuru mbarirano yatangwaga na ba nyir'ubwite. Biriya rero FPR nibyo yanga abantu bagaragaza ko hari ikibazo, yanga bagaragaza isura, nako ibintu byagaragara nk'amakosa ya FPR ariko bishobora kwangiza isura yayo, no kwanga gucecekesha abanyarwanda, kwanga ko abanyarwanda bisanzura. Iyo ni message ikomeye ku itangazamakuru mu Rwanda, ni na message ikomeye ku butabera bwo mu Rwanda. Ubutabera bwo mu Rwanda burimo burakoreshwa nk'inyundo, nk'uko Kagame yaherutse kubivuga mu nteko, avuga ko inyundo azakoresha inyundo yica isazi. Ubutabera burimo burakoreshwa rero nk'inyundo yo gucecekesha abanyarwanda bose bashobora kwisanzura bakavuga ibitagenda neza mu miyoborere y'igihugu cyangwa se mu bibakorerwa. Ifungwa rya Cyuma Hassan rikurikiye ifungwa rya Theoneste Umubavu TV Nsengimana. Urabona ko ni ibinyamakuru byari bifite umurongo wo kuvugira rubanda, ariko FPR kuko ifite umurongo biyemeje kurenganya abanyarwanda, ntabwo byashobokaga ko bakomeza gukora bidegembye. Barabafunze mu rwego rwo gucecekesha channel zabo no guhagarika channel, kuko ntibashobora gufunga YouTube, bagomba gufunga ba nyirizina cyangwa nyiri bitangazamakuru. Ikindi bagatanga message yuko n'undi wese uzagerageza kuvuga bitazakunda. Urwo nuko narimbuza abanyamakuru bari kuvuze n'abandi batanga ibitekerezo by'abakoresha ziriya mbuga nkoranyambaga nka YouTube channel. Harimo Karasira Aimable nawe arafunze, harimo Idamange Yvonne nawe arafunze. Niyo ukagera kure wenda ukajya no mu gihe cyaba Kizito Mihigo na niyo mugabo, nabo bari bakojeje itangazamakuru mu kiganiro cy'umusanzu w'umuhanzi, naho havugirwagamo amagambo yakubaka igihugu, ariko FPR itakundaga ko uko kujijura abaturage, uko kuvuga amateka, uko kubona ko hari ko igihugu cyagombye kuba kiyobowe cyangwa se umurongo cyagombye kuba cyerekezaho, ibyo ntabwo FPR bikozwa. So ubwo rero icyo nabwira abanyarwanda muri rusange no kwihanganisha,
nihanganisha abakunzi ba Cyuma Hassan Dieudonné ndetse n'abakunzi b'itangazamakuru ryigenga mu Rwanda, nihanganisha n'abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu haba mu Rwanda no ku isi muri rusange, mbabwira ngo reka twihangane dukomere. Igihugu cy'u Rwanda kiyobowe n'ubutegetsi bw'igitugu, kiyobowe n'umutegetsi w'umunyagitugu kandi w'umugome ndengakamere wabyemeje cyangwa se yabigize umwuga. Nta n'ikintu gishoboka kugira ngo ahinduke. Bajya bavuga ngo ubutegetsi bwarabaruhije, ariko hari n'abandi bavuga batari ko bariya bo babigira ibiki. Ariko nagira ngo nibutse abanyarwanda ko kugera kuri iriya ntebe Kagame yamennye amaraso menshi, n'uyu munsi aracyayamena kugira ngo ayigumeho. Ibitambo rero ni byinshi cyane, kandi si uko ari ukubitamba ibitambo byo kugira ngo igihugu kibone amahoro, ahubwo ni ukumena amaraso yo kugira ngo akomeze ategeke, ahonyore, acecekeshe. Abanyarwanda bose baceceke, hanyuma bagende bubamye, hanyuma bagende yemye. Afite imashini rero ibikora, ni systeme yubatse. Nta hantu na hamwe hariho hashoboka ko haba ubuhumekero muri systeme ya FPR. Icya kabiri navuga ndangiriza kuri iki kibazo cy'ifungwa rya Cyuma Hassan Dieudonné n'ifungwa ry'Ishema TV online, ni ukubwira abanyarwanda yuko ubwisanzure bw'itangazamakuru n'ubwisanzure cyangwa se uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Rwanda biragaragara ko ari inzira idashoboka mu gihe FPR na Kagame bakiri ku butegetsi. Ntabwo navuga byinshi, navuze byinshi, ibi ni ibimenyetso bishimangira ibyo navugaga ko ari byo, kandi nta n'ikizahinduka kereka Kagame na FPR batari ku butegetsi. Gusa impungenge ziriho zikomeye cyane ziriho, ni uko ubwo ndavuga kuri Cyuma Hassan, ni uko Cyuma Hassan RIB ubwayo yigeze kumubwira yuko atazongera gufungwa bwa kabiri. Nimba rero ibi bibaye akaba asubiye muri gereza, mwari muzi neza ko yari amaze hafi umwaka afunze muri gihe cya Covid, afunguriwe rero bamuhaye message yuko atazafungwa bwa kabiri. Bivuga ko FPR yikubwiye gutyo, cyangwa se polisi ikubwiye n'inzego za leta z'umutekano zikubwiye gutyo, bivuga yuko nta yandi mahirwe yo kuba azafungwa ahubwo azicwa. Iki kibazo cyarabaye kuri Kizito yarafunga arafungurwa, ariko bwa kabiri ntibyakunze. Ngira ngo nawo murongo uriho kuri aba bantu bose bigeze gufungwa. Ubwo niko navuga kuri Abdul Rashid Hakuzimana, nawe n'ubwa kabiri agiye gufungwa. Ukabona ko barimo bagira n'amajanja Victoire Ingabire Umuhoza. Ni impuruza nge natanga ku banyarwanda mvuga ngo aba bantu barimo gufungwa inshuro ya kabiri ni ukubatabariza. Ngewe nk'umukozi w'Imana ndabasengera, nkabereka Imana, nkasabira ubugingo bwabo cyane, kuko nemera yuko muri iyi si Bibiliya iratubwira ngo ntituzatinya abica umubiri, ahubwo tuzatinye abica ubugingo. Aba bantu barimo gufungwa bazira ibitekerezo byabo ni intwari, kandi barazira ukwemera kwabo n'ibitekerezo byabo. Nkumva rero ngewe icyo nshinzwe gukora ni ukubasabira ku Mana, naho abica umubiri ntabwo tuzababuza kuko nibo badategeka, ariko nzi neza ko ku iherezo rya byose hari ubugingo bw'iteka. N'uyu Kagame urimo akoresha izi nzego z'umutekano n'ubutabera nk'intwaro yo gutsimakaza no gutsindakaza, kandi hari sinzi bari ijambo cy'ikinyarwanda, ariko uburyo bwo kurenganya no gupfundikiranya abanyarwanda no kubacecekesha
hakumva ko kugira ngo umuntu aceceke ari ugufungwa cyangwa akicwa. Iki gitugu n'izi mbaraga z'umurengera bakoresha ku banyarwanda nagira ngo mbibutse ko nabo batazatura nk'umusozi. Ikindi nabo bafite abana barabyara, ibyo bakorera urubyiruko, ibyo bakorera abanyapolitiki, nabo bafite imiryango. Ibi ni ibintu bizagira ingaruka ikomeye kandi biri ni umuvumo barimo bashyira ku muryango nyarwanda. Kandi njya mvuga ngo banga abanyarwanda ariko nabo ubwabo ntibiretse. Ibi ni ibintu bizagira ingaruka kandi iyi mpuruza ntanga ni niyo gutabariza abanyarwanda muri rusange, kuko imikorere nk'iyi ya FPR irerekeza igihugu mu wundi muvu w'amaraso ukomeye cyane, kuko aka karengane kari mu banyarwanda kazagera igihe abanyarwanda bananirwa kukihanganira, kandi iyo byanze kwihangana abanyarwanda bakora nk'abiyahura. Hashobora kuvukamo ubugome bukomeye, birumvikana hari abagome bagatsiko bari hariya bashinzwe kwica bo n'ubundi basanzwe ari abagome, ariko se abanyarwanda noneho bo bagaragaraga nk'intama, umunsi bo babaye intare bizacura iki? Ndasabira rero u Rwanda n'abanyarwanda kugira ngo Imana idutabare, kuko ndabona iherezo rya FPR rishobora kuba rizaba ribi cyane kurusha uko MND yavuyeho. Murazi mwese MND kugira ngo ive ku butegetsi umuvu w'amaraso watembye. Murazi mwese uko FPR yageze ku butegetsi umuvu w'amaraso watembye, none uyu munsi ukaba ugitemba. Noneho yo ifite akarusho kuko nta n'ihumure ifite ku banyarwanda. Byibuze abenaga inatubeshye ko idukunda. Bareruye, bahera kuba bafashije, bahera kuba bashyigikiye. Murabibona hirya no hino ko bimeze. Akarengane kari mu ntama kari no mu ihene. Akarengane kari mu bashumba kari no kwa bashebuja. Akarengane kari muri rubanda kari n'ibwami. Dufite rero ikibazo gikomeye, kuko ibibazo biteye gutya nta kindi bibyara uretse amahano, igihugu kikajya mu icuraburindi. Abanyapolitiki bari hanze aha cyangwa n'abari mu Rwanda banyumva bafite akazi gakomeye, mbona ari ihurizo rikomeye. N'abanyamadini bari mu Rwanda barangije gucecekeshwa, n'abaharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu ntibameze nk'abantu, bameze nk'abantu badakora. Igikora hariya cyonyine ni imashini ya sisiteme ya FPR gusa. Icyo rero ni ikibazo gikomeye, kubera yuko bashobora kubyuka mu gitondo bakoreka igihugu bakarimbura abanyarwanda, kubera ko ni abantu batananirwa kwifata, ni abantu bavuga ibyo babonye, bigamba kwica, bigamba kugira nabi, baterwa ishema no guhagarara mu bantu bakabwira ko bazabarimbura, bakatera itabi, bakabwira urubyiruko ko bashobora kubica ngo hagize umuntu ushaka kugira nabi ikintu nk'iki, wenda ushaka guhirika nk'inzu, ushaka kuba yahungabanya umutekano, n'uwaca ishami ry'igiti ngo wamwica. Urumva rero umutima nk'uwo, kandi akaba ari ufite ubwo bubasha bwo kuyobora igihugu, bushobora gucya mu gitondo igihugu cyose cyubamye. Ndasaba rero abanyarwanda gusenga kumfasha gusenga. Ngewe ubu ngubu ndi mu kibazo gikomeye, kubera yuko akenshi bene ibi ngibi biba narabibonye wenda mbere, nkaba mbona aho byerekera, ariko ntafite ubushobozi bwo kubihagarika uretse kwereka Imana uko ibintu bimeze, niba yanabinyeretse uko nayo ufite igisubizo cy'ukuntu izahagarika ibi bintu. Gusa igisubizo twese turakizi, sinzi wenda tubyemeranya kimwe, uretse wenda bariya bari ku butegetsi, ndavuga agatsiko ka bakeya. Twese turabyemeranya yuko igihugu kiri mu bibazo, ari abari muri FPR, ari abayikorera, ari n'abayiyobotse, ari n'abatavuga rumwe nayo, ari n'abatagira aho bahagaze mu madini cyangwa se mu mashyaka. Igihugu muri rusange mu nzego zose zishoboka, buri wese aremeranya nanjye ko igihugu kiri mu kaga. Igihugu rero kidafite itangazamakuru,
igihugu kidafite ubutabera, igihugu kidafite opozisiyo ikora, icyo gihugu nta musingi wa demokarasi kiba gifite. Uburenganzira bw'ikiremwamuntu burahonyorwa n'inzego z'umutekano, abakarengeye abanyarwanda abakabacungira umutekano nibo barenganya, abakabavugiye nibo bacecekesha, abakabatabaye nibo babica. Turi mu gihe rero gikomeye abanyarwanda dukwiye twese aho turi gutekereza kimwe, byibuza tukabona ibintu kimwe, byazadufasha no kubona igisubizo duhuriyeho cyo kugira ngo tubone igisubizo kirambye cy'igihugu cyacu. Kuko nubwo dutandukanye mu moko, nubwo dutandukanye mu bitekerezo, ariko inyungu yo kuba turi abanyarwanda turayisangiye. Birakwiriye rero ko buri muntu wese ashyiraho hake kugira ngo duhagarike ikibi, duhagarike amarorerwa, ibintu bitaragera iwa Ndabaga. Imana iheruka idashira Kizito Mihigo, iheruka idashira n'abandi bose bararenganye, haba kubw'ibitekerezo, haba kubw'imitungo, haba kubw'inyungu za politike, haba no kukwemera kwabo. Abarenganyijwe bose bishwe uko baremwe n'icyo bari cyo icyo gihe, bose mfashe uyu mwanya wo kubibuka kandi no kubazirikana. Namwe banyarwanda, banyarwandakazi mufite izo ntimba n'ibikomere byo guhekurwa, ndabihanganisha mbahumuriza mvuga ngo nubwo mubona bikomeye, nubwo mubona bitoroshye, ariko na nyuma ya zero Imana irakora. Ahari kurira kwacu twaririra ijoro, kwagira icyo kutumarira iri joro, ariko bwacya impundu zavuga. Nta joro ritari ku munyarwanda wese ushobora kuryinjiramo, nta n'ikuzimu hadahari umunyarwanda ushobora kugira uburenganzira bwo kujyayo, ariko amahitamo ni ayacu. Wahisemo kuba inyamaswa ukayoboka ubutegetsi bukorera shitani bumena amaraso, ni uburenganzira, ariko nakangurira abanyarwanda muri rusange guhaguruka tukerekeza gukora neza no guhagarika ikibi no kukirwanya, kugira ngo tuzagere no mu bwami bw'iteka nyuma y'ubu buzima. Nta joro rero ridacya kandi nta n'imvura idahita. Ibi byose bizarangira, kandi bizarangira ari Kagame na FPR barimo kurenganya abanyarwanda n'abareba polisi n'abasirikare bayoboje igihugu inkota mu rwego rwo kugira ngo bacure imiborogo mu baturage. Nzi neza ko bizarangira ari bo bicujije impamvu bamaze imyaka yose igera hafi 30 bakora kariya kazi. Byose ni ubusa. Ikuzimu ntawe bijyana, no mu ijuru ntawe bijyana. Uko twaje muri iyi si niko tuzasubira mu nda y'isi, ntacyo twambaye. Hakwiye kubamo isomo rikomeye, kandi nkabwira na message abishima ngo nguwo Cyuma Hassan arafunzwe, wenda bakavuga bati ni umwanzi w'igihugu. Nagira ngo mbabwire yuko nta n'umuntu wakundaga igihugu nka Cyuma Hassan, nta n'umuntu uzakunda abaturage n'abanyarwanda nka Kizito Mihigo, nta n'umuntu uzarusha Karasira Aimable, yewe na Idamange ntawe uzamurusha, na Rashidi Abdul ntawe uzabarusha, na Ingabire Victoire uri mu menyo y'intare hariya kandi akaba Imana ikimuhamurindiye. Dufite intwari z'abanyarwanda, ahubwo tukagira ibigwari by'abanyarwanda benshi barusha ubwinshi intwari ziturimo, kugira ngo turebe ko twakora igikwiriye kugira ngo ubutabera burambye buboneke, na demokarasi iboneke, kwishyira ukwizana kuboneke, uburenganzira bw'ikiremwamuntu bwubahirizwe.
Imana idufashe rero kandi dutabare. Abameze nka Cyuma Hassan barahari ni benshi, hazavuka n'abandi, ariko se abanyarwanda tuzakomeza kujya turebera tubara gusa umubare w'abarenganywa bo wisha bo barigishije? Tuzahora muri iryo barura gusa nta gikorwa? Birakwiye ko tuva mu apartment tukava mu mazu tukava mu Burayi tukajya he? Buri muntu wese akwiye gukora igikwiriye, kandi nzi neza ko abishyize hamwe Imana irabasanga. Murakoze, Imana y'umugisha. Ndumva aricyo navuga ku ifunguro rya Cyuma Hassan, kandi ribabaje nanjye ubwanjye ryankozeho cyane, ariko sinanatunguwe kuko nzi neza ko kiriya gihugu kibowe n'abagome badakunda ukuri, biyemeje kwimakaza ikinyoma. Ushobora kwibaza uti wenda kubera iki iyi nkundura iriho? Iyi nkundura iriho kubera ko FPR irimo irategura amatora mu 2024. Haragomba gukorwa ingamba zose zishoboka zo gucecekesha abanyarwanda mu gihugu imbere na hanze, n'ibinashoboka bakora intambara mu karere kugira ngo babone urundi rwitwazo. Birashoboka ko n'amatora bataba bayakeneye kugira ngo barebe ko basavayivinga, kuko politike ya FPR yo yararangiye. Gukoresha ijambo ry'icyongereza RPF is bankrupt, ariko kugira ngo basavayivinge, kuko nibo bicaye ku ntebe, kandi kugira ngo bayikureho ntibishoboka, baragomba gukora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko bayigumaho. Ibyo rero nibyo bya bindi nababwiraga ko bikurura umuborogo n'umuvurungano n'umuvu w'amaraso mu gihugu ku banyarwanda. Murakoze, Imana idufashe twese. bakunzi b'ikiganiro uyu munsi, icyo nicyo cyari ikiganiro cyacu. Nshimire Pasiteri Jean Claude Habimana twabanye muri iki kiganiro n'abandi batanze ibitekerezo byabo. Mugire ibihe byiza. Wakwireba kabona ari kamara, ninde wakwirengagiza abo bangana, ninde ubona amahari hari inzira nyayo. Urunana rumano, urunana rumano, urya nigeze kinini kiri cyamba. Urunana rumano, urunana rumano, urya nigeze kinini kiri cyamba. Dore intego nimwe dukorere rimwe, dore inzira nimwe tugendere hamwe, dufatane urunana tutizanye intege. Abagiye inama Imana irabasanga, dufatane urunana bizaba umurage. Abacuruza amoko bayaburira isoko. Urunana rumano, urunana rumano, urya nigeze kinini kiri cyamba. Urunana rumano, urunana rumano, urya nigeze kinini kiri cyamba. Dufatane urunana tubitoza abato, mu muco karande tubegere hamwe. Abashaka intambara barindira ubusa. Urunana rumano, urunana
dufata umugambi tubwizanye ukuri twandika amateka azira ubuhemu tureka amateko tweme kuba umwe